Murakoze cyane. Jamie, hano rero turi ku rukiko rw'ibanze rwa Nyamata ndetse aho Sarongo yaje kuba yaburana ku byaha akurikiranyweho. Ubundi Sarongo we mwamenyenye gute, muziranye gute? Tubwire gato, yese uri muba yavuye cyangwa se uri mubo yambuye, bimeze bite? Tubwire. Banje nahamagaye yitwaga Umuhoza Shakira. Yego. Ndamuhamagara nisha banyibye. Ngo none se bakwibye ntibanyibye mu rugo, ibintu byose babyimuye. Ngo none wagiye mu Bugesera kwa Sarongo ko wumvaga ruzi ibintu. Umva rero iyo kiburi ikintu, iyo kimara kuhura n'ikibazo kimeze gutyo, ntawe udapfunda imitwe. Yego. Kubera iki dukunda umuntu? Dukunda umuntu mu gihe adufashije, yagera mu byago twese tukamurimiraho itaka. Ku munsi wa none mpagaze hano ngiye ntari kumurimiraho itaka. Yego. Kuko Sarongo ni ikiremwa muntu nkatwe. Ni umuntu, ntabwo ari Imana. Niyumve ko hari abo yavuye bigakunda, hari abo yagarurije ibintu bigakunda, hari n'abo byanze kugaruka, hari n'abo yavuye bikanga. Ntabwo ari Imana, ni umuntu nkatwe. Mu gihe byanze rero wikumva yuko ntabo yafashije. Je nahize numva abantu bamwe na bamwe bavuga ngo barango nabo yishyuye ngo kugira ngo baze batanga ubuhamya. Ari hehe? Nabo numvaga bivuga hano hanze. Ndavuga okay, jewe reka mpagaze ku kuri kwanje. Mpagaze ku kuri kwanje cyane kuzi ko nari bishobora kuguhamagara ati ngwino ube nkabisubiramo niyo televiziyo banyibye n'ubu ndacyayitunze mu rugo nayibereka. Biragoye. Abanyarwanda turagoye cyane. Yego. Uno munsi ugirira umuntu neza, ejo ya neza akayibagirwa. Akumva ko ikibi cyakubayeho agomba gukora ikishoboka cyose kugira ngo ukunde ugumye ubabare. Akakwitakana. Yongwe afungwa. Njewe ndabizi ajya gufungwa. Nararebye mbona titre ya Yongwe ndamuzi. Muzi afite urusengero ahantu bita mu Gitega. Yego. Ahantu yatangiriye wenda abantu ntibabifate nabi kuba ngiye kubivuga. Ahantu yatangiriye Gasaro TV. Bakunzi ba Gasaro TV turabasuhuje aho muherereye hose. Turi ku rukiko rw'ibanze rwa Nyamata, tugiye kuganira n'abantu bagiye batandukanye, ndetse hano harimo umuntu umwe sinzi niba ari umukobwa cyangwa ari umumama. Tugiye kuganira nawe. Amazina yawe witwa nde? Nitwa Nacyutimana Jamila. Nacyutimana Jamila. Jamila, uri n'umusilamu? Yego, ndi umusilamukazi. Yo, umusilamukazi. Wambaye neza cyane kabisa. Mwakoze cyane. Abasilamukazi mwambara neza nkabikunda. Mwakoze cyane. Jamila, hano rero turi ku rukiko rw'ibanze rwa Nyamata ndetse aho Sarongo yaje kuba yaburana ku byaha akurikiranyweho. Ubundi Sarongo we mwamenyenye gute, muziranye gute? Tubwire gato, yese uri muba yavuye cyangwa se uri mubo yambuye, bimeze bite? Tubwire. Jewe ndi mu bantu yagarurije ibyo bari bibye mu rugo. Mu rugo? Yego. Mu rugo ni he niba atari ibanga? Okay, njewe ntuye Nyarugenge. Nyamirambo. Yego. Nari nagiye mu kazi. Yego. Nari mfite umwana wanjye yigaga kuri école primaire Intwari, yagiye ku ishuri. Yego. Nabanaga n'umukozi. Tubana mu nzu turi batatu gusa. Yego. Umukozi ubwo urumva umwana ye yagiye ku ishuri, umukozi agasigara mu rugo ajya kwitemberera. Yego. Ubwo rero nari nagiye ku kazi, umukozi yajyanye umwana ku ishuri nawe ajya kwitemberera. Barafungura utuntu twose mu nzu baradutwara, yaba intebe, yaba televiziyo, yaba amasafuriya, ibintu byose barabitwara babivana mu nzu n'imyenda. Mbega nsanga banyimuye. Yego. Ubwo rero kuko nawaraga nkurikirana, ntabwo yari yakasakara cyane kuri social media. Ni kera hashize igihe 2018. Umva ko hashize igihe kinini. Yari ataramenyekana, ariko hakaba ari mugenzi wanjye nahamagaye yitwaga Umuhoza Shakira. Yego. Ndamuhamagara nisha banyibye. Ngo none se bakwibye ntibanyibye mu rugo, ibintu byose babyimuye. Ngo none wagiye mu Bugesera kwa Sarongo ko wumvaga ruzi ibintu. Umva rero iyo kiburi ikintu, iyo kimara kuhura n'ikibazo kimeze gutyo, ntawe udapfunda imitwe. Yego.
ngo ahiriye mu nzu ntadapfunda imitwe. Yego. Ubwo nahereye ko mubwira nti none se namugeraho nte nahagana hehe nahagera gute. Yego. Ampa connection ye ya telefone ndagenda mubwira uko bimeze. Arambwira ati genda ngiye nguhaye iminsi 2 ibintu byawe urabibona. Yego. Koko ntago ibintu byose ntabwo ariko nabibonye, ariko televiziyo yaragarutse mbasha kugaruza intebe n'imyenda ibindi byagiye bibura kwa kuba harimo ibyo bahise bagurisha. Ako televiziyo iragaruka, intebe ziragaruka, ngaruzamo imyenda mikeya. Ariko ngiye kuri nge Sarongo ntacyo mushinze. Hagarutse bike ibindi birabura kuko bari babigurishije. Urumva nk'ibyo bahise bagurisha, imyenda igaragara bahise bagurisha. Ibintu twasanze nubwo twabibonye bamaze kubishyira ku isoko tubifata bagiye kwishyurana. Nibwo twabibonye. Yego. Ubwo rero muri makeya mu kuva iyo 2018 ngewe umuntu wari we wese numvaga wagize icyo kibazo namuhaga connection ya Sarongo. Kandi nekerezo nigize kumuha umutipe umwe bari bibye moto ye iragaruka nuko atabashije kugera hano. Moto iragaruka ntacyo mushinze. Yego. Nge ntacyo mushinze kuko numvise ngo banamufashe ngo numutubuzi. Nge narababaye cyane kuko nimba umuntu wagize ikibazo ukamugana. Yego. Bari amahirwe make ubibinganisha. Birashoboka ko bikunda, birashoboka ko bishobora no kwanga. Yego. Nimba naramuganiye nkagera ya mahirwe y'Imana indeberera ikabibona yuko nimba hari uwo nganiye iri bukoreshe wa muntu nganye kugira ngo ikibazo gikemuke. Yego. Sinumva ukuntu abantu wenda bashaka kuba bari kumukamira mu kitoze ngo n'umutubuzi. Nibumve yuko bibaho guhomba no kunguka bibaho, kandi bumve ko Imana itasubiza ibintu byose iby'ibibazo byose ufite. Ibyo bintu abantu abanyarwanda tubyumve kimwe. Jewe nimba wenda sinigize nivuze ngo mvuge ngo yaramvuye ndakira, ariko ujya kwa muganga. Yego. Bakakubwira na malaria ufite. N'urugero ujya kwa muganga bakakubwira na malaria ufite. Wajya handi bakabona malaria bakabona n'izindi ndwara bakakuvura ugakira. Kandi nyamara hahandi bakubwiye nta kibazo ufite, nta ndwara ufite, bakaguta nini twintica nikize. Ahubwo kugira ngo ukire ukarushaho kuremba ukagana handi bakabona indwara bakakuvura bagakira. Ese ko turi abanyarwanda, ko dufite indangagaciro z'abanyarwanda, kubera iki dukunda umuntu mu gihe adufashije yagera mu byago twese tukamurimira hitaka? Ku munsi wa none mpagaze hano ngiye ntari kumurimira hitaka. Yego. Kuko Sarongo ni ikiremwa muntu nkatwe. N'umuntu ntabwo ari Imana. Niyumve ko hari abo yavuye bigakunda, hari abo yagarurije ibintu bigakunda, hari nabo byanze kugaruka, hari nabo yavuye bikanga. Ntabwo ari Imana, n'umuntu nkatwe. Mu gihe byanze rero wikumva yuko ntabo yafashije. Je nahize numva abantu bamwe na bamwe bavuga ngo barango nabo yishyuye ngo kugira ngo baze batanga ubuhamya. Ari hehe? Nabo numvaga bivuga hano hanze. Ndavuga okay. Jewe reka mpagaze kuri kwanje. Mpagaze kuri kwanje cyane kuzi ko nari bishobora kuguhamagara ati ngwino ube nkabisubiramo niyo televiziyo banyibye n'ubu ndacyayitunze mu rugo nayibereka. Yego. Ntabwo ari ibintu naje guhimba, nta kiguzi muca. Twahuye ndi umunyabibazo ankemurira ikibazo, nta n'ahandi hantu mva twaburetse kuba nagira connection y'umuntu bibye nkambwa nti akira nimero genda ugerageza amahirwe nawe. Nta handi hani njya mpurira nawe ntaho. Jami, uravuze uti abantu barimiraho umuntu itaka, ati kandi hari nabo yafashije. Mukanoze numva bamwe muvuga muti nk'ubu Sarongo yafashije ati umugabo witwa Yongo amwishyurira umunyamategeko igihe yarafunzwe. Atari ko byaradutunguye kubona Yongo ari we umutuka, akaba uyu munsi ari kuba ndeka mvuge ngo yamushyiraho, navuga ubuse nakoresha irihe jambo mana yanjye, yamushyiraho ati ni umupfumu nakurikiranwe nagira icyo ati narabivuze, ati byaratubabaje. Webo byakiriye gute rero? Nahoze numva umuntu witwa Yongo agaruka ati ko Sarongo yishyuriye Yongo umunyamategeko icyo gihe, ariko uyu munsi bikaba n'ubundi ari we uri ku mbuga nkoranyambaga ari kumutera amabuye cyane. Uvuze n'icyo kintu cyo gukamira umuntu w'ikitoze utuma mbigarukaho.
biragoye. Abanyarwanda turagoye cyane. yego Uno munsi ugirira umuntu neza, ejo ya neza akayibagirwa, akumva ko ikibi cyakubayeho agomba gukora ikishoboka cyose kugira ngo ukunde ugumye ubabare. akakwitakana. Yongwe afungwa, njyewe ndabizi ajya gufungwa, nararebye mbona titre ya Yongwe ndamuzi. Muzi afite urusengero ahantu bita mu Gitega. yego Ahantu yatangiriye, wenda abantu ntibabifate nabi kuba ngiye kubivuga, ahantu yatangiriye yari inzu, yari akabari agatangirira mu rusengero. Ibyo natwe tugiye hano hanze kubivuga twavuga byinshi, ako si cyo cyanzanye hano, ntago cyo cyanzanye hano. Ariko Yongwe ibuka hari anti wakuntumyeho uba mu Bufaransa, turacatinga uburyo ugiye kumusengera, amafaranga ngomba kuguha, mbona ko ari imitwe, ndambwira anti ngiye aya mafaranga sinyatanga. urayarya? Nago nayariye, ahubwo nabwiye anti aya mafaranga sinyamuha wo kugira kubw'ikibazo ufite. Amafaranga yafatuye yafashisha imfubyi, abapfakazi, ibiki n'ibiki, ni imigisha ubukoreye Imana, ubundi wicara upfukamusenga Imana iragukemurira ikibazo ufite, utitaye ku muntu uri kuvuga ngo aragusengera. Gute umuntu ubundi ujya gusengera umuntu ukamuca ikiguzi? Ntago bikwiye. Rero umuntu usenga n'umuntu uvura niba batandukanye, sibyo? Umuntu uvura hari icyo yashoye imiti ye yayiguze, ntabwo ari iy'ubuntu, yayiguze aba agomba kongera kugira ute kubona amafaranga kugira ngo n'ejo azajye gushaka iyindi. Noneho umuntu usenga rero ku Mana hari ikiguzi kibaho? Nta kibaho. Uretse ishimwe ni ituro se yakaga, ntabwo ari mu buryo bw'ituro yakaga. Niyo mpamvu rero ariko nanone Jami, ntitwirengagize ko hari n'abatavura, hari n'abuvuga ati ndavura mfasha abantu, ariko ibyo bintu akaba nta bushobozi abifitiye. Nanone erega ashobora kuba nimba harimo abantu batavura, wa mugani birashyira bikagaragara. Mwese ubu ku munsi wa none nimba Sarongo afite abatangabuhamya yavuye nabo yagarurije ibintu, nanjye ndimo mu bo yabigarurije, tujye twemeze cyaha bari kumushinja. Nimba uyu munsi wovuga ko yagufashije, wabyemeza nyine ko yagufashije, nkuko hagaragaye n'undi atafashije afite uburenganzira bwo kubivuga, nawe akavuga uko abyumva, uko abona ibintu. Rero Abanyarwanda mureke twumve ibintu kimwe kandi mushyire mu gaciro. Njye nabivuze habaho guhirwa, habaho kuba wagize amahirwe ukagenda n'aya Mana igakorera muri wa muntu. Navuze ko Sarongo atari Imana, sibyo? Afite ubwo buvuzi bwe niyo miti ye akoresha kugira ngo ibintu bigaruke cyangwa avure umuntu akire. Ariko mwaka kanya ngenda atanga ubuhamya bw'uko yangarurije ibintu. Wowe uri umutangabuhamya? Ngenda umutangabuhamya gutanga ubuhamya yuko yangarurije ibintu bari banyibye iwanjye mu rugo. So uri kuvuga ko atamuvuye, nawe afite uburenganzira bwo kuvuga ko atamuvuye, koko afite uburenganzira bwo kubivuga cyangwa atamugarurije ibintu. Ariko mwaka kanya k'uyu munota n'ibintu nasubiramo, ngewe ndatanga ubuhamya bw'uko yangarurije ibintu. Nicyo mpagazeho ndi umutangabuhamya. Ngaho ngo tube twakubwira ati emeza ibitarabayeho, nabizi ko byabayeho ukaba wahamagaza ukabisubiramo, nta kibazo gihari. Nta kibazo. Twebwe abanyamakuru tutegeka abantu ati mube mwavuga ibi, mube mwahamya ibi, wowe uko n'ukuri kwawe nka Jamil. Uko n'ukuri kwanjye nka Jamil. Yego. Ni ikihe kintu wabwira rero abantu kuri uyu munsi, n'ubundi tugiye gukurikira urubanza rwe ukuri rubugende, niki wasaba abantu? Njye cyo nakwisabira Abanyarwanda, kandi Abanyarwanda nabo bicaye babizi. Yego. Abanyarwanda urukundo dufite ni urwo twihingamo, nta rukundo tugifite, nta bumuntu abantu bake. Ntabwo ni bake. Hari abagira urukundo hari n'abatarugira, ariko bitavuze ko ari reka no kubashyira muri rusange. Ariko ku munsi wa none nimba hari umuntu wicaye uzi neza yuko Sarongo yamufashije, utanabashije no kugera hano ngo atange ubuhamya, we napfukama musabire ku Mana, ugahita Imana ngewe nzi icyo yamfashije mu mutima wanjye, ugendere ku byo yamfashije, umworohereze ku byo bari kumushinza, nimba arenganurwe.
nimba kandi ari nabyo nimba ari nabyo cy'amategeko arahari kandi turayizeye, twizeye igihugu cyacu, twizeye ubutabera ko biri bubikore mu nzira nziza. Yego Jamie, none ucyumva ko yafashwe rero, yatawe muri yombi, akurikiranyweho ibyaha kugeza kuri uyu munsi, bari mu rukiko bavuga ibyo akurikiranyweho, ni ibintu wakiriye gute rero? Kwita ubyakira biragoye, kuko kumva ko umuntu bamufashe akurikiranweho yuko ngo hari abatavuye kwihesha ikintu cy'undi, nyine biriya birego byose bagiye batanga, biragoye kwita ubyakira. aho kukicara urundi ruhande ati ni umuntu, birashoboka umuntu ni mugari, ariko ku ruhande rwanjye no ku giti cyanjye nahise mvuga nti hari ibyo yego wenda yaba yarakoze biri ukuri, hari n'ibyo yaba ataranakoze, twese turi abantu. Kuko sinumva kuko hari uwo naganiriye nawe arambwira ngo njye Sarongo muzi guhera 2017, njye namumenye 2018. None nimba yarahereye 2017 akora ubwo buvuzi kugeza uyu munsi wa 2024 nibwo batahuye ubwo buriganya no kuba ari umutubuzi. Icyo ntago twakimenya, amategeko niyabizi, reka tuyareke n'ubundi akurikizwe nkuko n'ubundi tugira ubutabera bwiza. Jamie, ndagushimiye cyane, Imana iguhe umugisha. Mwakoze cyane namwe. Gasaro TV.